Iyi mpanuka yabaye ahagana saa tanu na mirongo itanu n'irindwi bishyira saa sita z'ijoro ubwo ino modoka ikorera kampani y'indatwa ifite purake RAD 672 pa yarivuye mu murenge wa Gitega gupakira imishingwe yerekeje Induba nk'uko byatangajwe na bamwe mu bashinzwe gupakira ibi bishingwe baganiriye natwe ubwo yarigeze mu murenge wa Muhima impanuka yerekeza ku Kinamba umwe mu bakozi bapakiriye imyanda ahanuka hejuru y'iyi myanda yikubita muri kaburimbo ahita atakariza ubuzima batuvuye gupakira arayajya mu murenge wa Gitega ubwo ngubwo twadutaye tuvuye mu kazi ageze hano rarahanuka hejuru y'imodoka ese ubundi kuki babatwara hejuru ya ziriya modoka mwebwe ntabwo mufite ubwoba bwo kwashobora no kuzapfa n'abandi nyine ntabwo wapfa kubimenya nyine n'inkwiye imana bitwirinde bamwe mu bamotari babonye ibi bavuga ko ibi bidakwiye kuko ngo polisi n'ubusanzwe ihana imodoka zivanga abantu n'imizigo ibi nabyo bitagakwiriye gukorwa ngo hadagize igikorwa ngo ibi bikumirwe hazatakaza ubuzima abatari bake usaba kugira ngo ibintu babyitondere bajye bareka kugenda hejuru y'imodoka kuko ikigaragara n'ibyago bikomeye sani sani undi yapfa ikigaragara ni uko bibangamye iyo numvise umuntu ahubuka numva ibintu biravuze nk'iyari nk'ipine y'umwenda yabimukandagiye numvise agwa hasi numva ibintu biravuze nyebutse mbona ni umuntu waguye hasi modoka yigeze arahepfo ihita ihagarara ubona ibi bintu byo bikwiye byo kuba batwara aba batwara bakora isuku hejuru y'imyanda ngo ntihashobora kuzagira abandi bapfa muri ubu buryo gasaro ibyo ntabwo bishoboka ese urabona abantu bagenda hejuru y'imodoka y'imyanda abantu babura guhubuka ngo bapfe wenda bakajya bareba ubundi buryo bagenda cyangwa bakajya basanga aho bapakirira imyanda imodoka ikagenda yonyine bagomba kujya bapakira bamara gupakira imodoka ikagenda yonyine umushoferi wari utwaye iyi modoka y'ibishingwe yaruciye ararumira avuga ko ntacyo ashaka gutangaza ku bijyanye n'iki kibazo aya makuru yaje kongera gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP irererene aho yashimangiye ko ibi bikorwa n'aya makampani atwara imyanda mu busanzwe ngo bitemewe ariyo mpamvu bagiye kubihagurukira iyo uvuga by'iriya mpanuka yabereye ku Muhima mu karere ka Nyarugenge mu kagari k'Amahoro mu mudugudu w'Amahoro ni fuso itwara imyanda yari ifite plaque RAD 672 pa iyo ngiyo rero yari itwawe n'umuntu witwa ukiri muto Idrissa hanyuma yari mu kazi muri ayo masaha ya saa tanu na mirongo ine n'itanu ni koperative yitwa Indatwa ikorera ku Gitega so umwe rero mu bapakira imyanda ntawanguwe Fideli niwe wanutse kuri iyo kamyo ipine y'inyuma iramukandagira ibyo rero wambazaga bijyanye na n'ingamba dufite kugira ngo ayo makamyo ntakajye atwara abari mu kazi inyuma itegeko ntabwo ribyemera na gato yaba ikamyo itwara imyanda ikamyo itwara imizigo ndetse n'imodoka isanzwe itwara abagenzi itegeko riteganya yuko imizigo n'abantu batagomba kwivanga noneho rero ikamyo none itwaye imyanda nk'uko byivugirana nyine n'imyanda urumva ko birakabije ntabwo byemewe na gato itegeko rero ntabwo ryigeze rihinduka haba kuri izo kamyo nini kuri kamyo zitwara imyanda cyangwa se no ku modoka zitwara abagenzi ikindi cyihariye ku modoka zitwara imizigo ni uko imizigo igomba gutwikirwa neza bakayikavaringa ku buryo itagenda imeneka cyangwa se iguruka ijya mu muhanda ibyo rero byose ni amakosa ingamba dufite ni uko tugomba gukorana n'inzego zirebwa n'icyo kibazo cyane cyane mu mujyi wa Kigali kugira ngo bene izo kampani bibutswe yuko bitemewe na gato ko abantu bagenda hejuru y'ikamyo cyangwa se abantu bivanga n'iyo
Iki kibazo kizi modoka zitwara ibishingwe zigapakiraho nabakusanyiye imyanda gisa naho cyaburi umuti n'urukingo bitewe nuko atari bwo bwa mbere kivuzwe mu itangazamakuru ndetse inzego zikavuga ko bigiye guhabwa umurongo mu gihe uko bukeye nuko bwije usanga aho gabakora ibibagenda barushaho kwiyongera. Bamwe mu baturage ntibatinya kuvuga ko impamvu ibi bidacika ngahanini zimodoka zikusanya imyanda ziba zifitwe n'amakampani yabifite ariyo mpamvu ibi bidahabwa umurongo. Mu busanzwe itegeko riteganya ko imitwaro cyangwa se imizigo bitagomba gupakirwa hamwe n'abantu ari n'icyaha gihanwa na polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda. Hakibazwa impamvu zizaba zitabihanirwa nimba zaba ari nakumirwa nabyo bikakuyobera. TNTV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Nkurikije iyo mifuka bamuzanyemo n'iyo misumari kandi bana hamwiciye n'amaraso yagaragara bigaragare ko batamwiciye ahangaha bamuzanye hanyuma bakamushyira mu giti kugira ngo babone ko yiyahuye. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kane nibwo abatuye mu murenge wa Bumbogo akagari ka Nyabikenye umudugudu wa Masizi ngo babyutse bagasanga umusore uri hagati y'imyaka 25 na 35 amanitse mu giti yapfuye. Aho abaturage batuye ahangaha bavuga ko ngo uyu musore ashobora kuba atiki wangaha cyane ko ngo basanze ngo iruhande rwe hari umufuka hari inzembe ndetse n'ibindi bikoresho nk'imisumari ko baba bamwishe bakazimuzana hano kuhamumanika. Kazi nyuma tugeze hari inyuma dusanga imodoka ripu yageze n'abantu benshi barahari kandi bwo batubwiye tujye kumureba tuhageze dusanga ntabwo tumuzi bamwe muri twe ntabwo baraba muzi ntabwo tuzahantu yaba yaturutse. Nkurikije iyo mifuka bamuzanyemo n'iyo misumari kandi bana hamwiciye n'amaraso yagaragara bigaragare ko batamwiciye ahangaha bamuzanye hanyuma bakamushyira mu giti kugira ngo babone ko yiyahuye ariko aticiwe ahangaha. Aba baturage kandi bakomeza bavuga ko uyu musore ngo abantu bose bahageze ngo bakavuga ko batamuzi aho n'abavugaga ko ngo ari umuryakariho ni abasore bacukura ibijyanye n'imicanga ndetse bakanayikorera ngo nabo baje ngo bakavuga ko batamuzi kuko n'abantu b'inahangaha nta n'umwe bamumenye kuko twese muri aka kagari ka Nyabikenye ntago haburamo umuntu wavuga ati uyu muntu ndamuzi bavuga ngo ni umuryaka ariho bahamagara abaryaka ariho ngo barebe basanga ntabwo abaryaka ariho nanu bameze bate na ni bano bantu bikorera imicanga ariko twamurebye dusanga ntitumuzi. Nyamuteri Nosano umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo nawe yadutangarije ko uyu musore batabashije kumenya inkomoko ye ngo gusa iperereza rigikomeje. Iperereza riracyakomeje muri aya makuru arambuye buriya tuzamenya iperereza tuhamaze ku mukipe iperereza ryagezeho nta makuru menshi ifiteho. Uyu musore kandi nyuma yuko bamanuye muri iki giti bakajya bahamagara buri muntu wese ngo aze arebe ko hari uwaba muzi ariko bagasanga batamuzi bahise bamushyira mu modoka ya polisi bahita bajya gusuzumisha icyaba cyamwishe. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mu bantu twahingukanye hari umugabo waruhari nanone niwe wahise wibiramo na kuko nahantu hari cyane hari umusore muremure agiyemo n'undi nawe ahita arengerwa ariko we kuko azi ko gahita acamo munsi nyine amukoramo yapfuye. Ku isaha y'isaa 7:40 nibwo mu murenge wa Bumbogo akagari ka Kinyaga umudugudu wa Rubungo umwana w'imyaka 9 yaje kugwa mu cyobo bacukuyemo amabuye ariko ntibagisibe imvura ikaza kugwa kikaza kuzura uyu mwana yajya kogana n'abandi bana bagenzi be yamanuka nagaruke bajya kumukuramo bagasanga yitabye Imana. Aba ni bamwe mu baturage bari hafi ahangaha ubwo ibi byabaga. Nasanze bamaze kumukuramo nyine bari barimo koga n'abandi bana tu abana bahise bavuze induru hari ubwana butongo bwaduhaye amakuru bwari buri kogana nawe ngo banza kurwana nawe ariko umwana yanga kuvamo babona atagarutse. Abo bana babonye atagarutse nibwo bagiye kuba gushaka abandi bana bo muri karitsiye babisembuyeho baraza n'ubundi kugira ngo bamufashe kumuhora. Abo bana bakuru nibo nabo byabananiye kera karabaye nibwo bavugije induru tuza twirukanka abantu bari bahatuye. Hari umugabo waruhari nanone niwe wahise wibiramo na kuko nahantu hari cyane hari umusore muremure
agiyemo n'umundi nawe ahita arengerwa ariko wowe kuko azi ko gahita acamo munsi nyina mukoramo yapfuye bahamagaye abandi bana bajanga barahamagara bamaje guhamagara turaza twiruka nk'abaturanyi dusanga umwana umugabo azara mukuramo nyina hajemo abagabo babiri barengerwa bana ba baje kwidumbaguza haza umupapa arabirukana bavamo burira hari hejuru bavuyemo barongera basubiramo haza undi aje kurako harimo abana arabakubita banga kuhava kuko bazi ku mwana yaruhamye ubwo umwana hari ubwana bubiri kamwe kavuze induru ngo nimudutabara tuza twirukanga tuhagera turaba mama bane n'abagabo babiri bajya mu mazi umwana bamukuramo Bakomeza kandi bavuga ko atari ubwa mbere abana bazaga kwidumbaguza muri iki cyobo cyane ko ngo no mu minsi yashize ngo bagendaga bababuza ariko aba bana bakababera ibamba Hari nawo twazaga kwacishirizaho iminyafu kugira ngo bakunde bahave Ngiye ndatekereza ntago nahita mvuga isango ngo menye ngo nisa kuko byabaye inkuru ibintu bitunguranye nyine dutatuza twiruka Abana n'ubusanzwe bazakwidumbaguza amahanga tukarwana nabo nk'abantu tuhatuye Ubabonye wese yaba ari umuntu mukuru uhaciye hano kuko rona ni ku muhanda umuntu wese agafata inkoni mukuru akaza akabakubita ariko n'umundi bakaducunga bakongera bakajyamo Uyu mwana rero hano hantu hakunda kuza abana benshi Nyamuteni Nosan umunyamabanga nshinga bikorwa w'umurenge wa Bumbogo nawe yatangarije BTN TV ku murongo wa telefone k'ibyurupfu rw'uyu mwana nabo babimenye gusa ngo hagiye gushakishwa abantu bacukura amabuye muri aka gace ku buryo aho bacukuye bazajya basiga bahasibye rakoze cyose bakimenye. Icyo no ko mu murambo je mu rugo bakagaruka. Cyakabari rero ku bantu bacu kuraga nibashire. Nta kiriho twatangiye ari ubukurikira mu kugira ngo abantu bazasubije ibyo Aba baturage kandi bavuga ko kuba uyu mwana yahasize ubuzima ngo bishobore kuba byatewe n'imfunguzo ngo yarafite mu ijosi we yamanuka arimo koga ngo yashaka kuzamuka bikanga bigaheraho ngo ahasiga ubuzima gusa ubwo BTN TV yavaga muri aka gace inzego z'umutekano zikorera muri aka kagari zigikomeje akazi kazo zitegereje imodoka igomba gufata umurambo wari wabonetse muri iki cyobo Nje ndi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.